Mana, ineza yawe twarayibonye inshuro ibihumbi, twarayibonye. Reka tuvuge kuri Imana ko twakubonesheje amaso yacu. Mwami, imitima yacu iranezerewe, turashima kuri Imana igira neza, turashima imirimo yawe. Warakoze kuduhindurira amateka, Mwami, ukadukura aho twari turi bitoroshye, ukadukura mu menyo ya bariya bantu, Mwami, ukaduhereza umwana w'umugisha. Izina ryawe icyubahiro. Reka tuzavuga ineza yawe, tuzakora, Mwami Imana, kugira ngo tugaragaze ko watugiriye neza. Tuzakubwira batakuzi ko twarakubonye. Mwami, turagusabye ukomeze kuturinda, uduhereze imbaraga, uturindire umwana, udukurize umwana. Mwami Imana, uducire inzira, tubone akazi, tubashe kubaho neza kuko watwiyeretse. Mu izina rya Yesu Kirisito, Mwuka wawe Wera ajya tumurikishiriza mu maso hacu, ntitukagende twenyine, utugenda imbere, utuyobore. Mu izina rya Yesu, ndasengera umugabo wanjye. Mwami, umurinde, amaraso yawe amuhundagazeho. Mwami, umuhereze imbaraga, umuhereze ubushobozi. Murasenga iki se mwandyarya? Murasenga iki? Wowe ni wowe, nta soni. Iki ni igikomere cy'amaraso. Umva mbabwize ukuri, urumva iyi si turimo, mumenye ko ari umudugudu, mumenye ko ari umudugudu. Mwandyarya mu nkozi z'ibibi gusa, indaya y'inteshamutwe gusa wowe. Habaye iki? Ibyanyu byagiye hanze. Soni, wowe. Byagaragaye. Ibiki se? Soni. Ibiki? Nimwandebera reka, mwaranyinnye. Ubu murumva muri abantu bazi ubwenge cyane. Habaye iki? Nakoze iki? Byagenze bite se? Mutubwire. Wabonye? Ntukomeze kunyivugishwaho gutyo ko niki habaye iki, cyabaye urakizi. Kuki uyu mukobwa yigira iryarya? Njye ariko nari nabikubwiye ko ni umukobwa ari Kwigira mwiza iryarya. gusa ni ukubona ubwiza ku masura, imitima. Nakoze iki? Ntunzamuriye kamere ntaguturitse. Byagenze bite? Mudusobanurire. Nta Ntabwo ukuntu bamatanye. turi gusobanukirwa. Bumanye wagira ngo niko kazi ariko mukora. Bose amafaranga yohereje? Yayohereje. Hmm? Ntayabonye. Ni amafaranga menshi. Ntayabonye rwose. Amafaranga guhaye rero yahindura ubuzima bwawe. Nanjye ibintu nabikoze neza, nagiye kwandika, ndakomanga nsanga ari kureba televiziyo, mwereka amafoto, mwereka impapuro. Nikinasize yataye umutwe, yataye umutwe, bya bindi byahatari. Akazi keza. Aha ni ukuvuga ngo rero akazi kawe karangiye. Buri kintu ugiye gukora rero, gira vuba usubire mu cyaro. Uretse nuko mereza ya divorce, mereza hano. Birangire byose. Umva mbabwize ni ukuri mwebwe. Akira na biro. Muzapfa mwihambe cyokoze umwanya maso. Ibyanyu byagiye hanze kandi twashoboye. Musohokere. None se ntabwo turi gusobanukirwa? Tuba musohoke. Ntabwo turi gusobanukirwa. Iki? Ntabwo uzi uyu si umugabo wawe? Umeze neza? Nzibaho, ntundyarye, ntunyure. Dore yewe rata Miki, umeze neza? Ni ikihe kibazo? Urana puresha mwamumute. Ibi byose ni mwebwe babiri, ibi byose ni mwebwe babiri, ni mwe mumugize gutya aragira ikintu aba wowe. Kandi iyi ni indaya, iyi ndaya yawe byose niba yabitangiye. Uzi n'ikindi, mbabure, jya ufate uriya mwana wawe vuba, mbabure mubarane na ruriya rwana rwawe vuba. Terura ako ibi bintu byo ntabwo bari kubwira. Iki se? Keza. Nshobora kuba ndi kubivuga mukajya ngo ndakina nawe, ariko buretse. Twakoze iki? Nta nubwo nsinya Mudusobanurire. divorce kwa. Basi babasobanurire iki? Rekura aho ngaho. Uri umugabo cyangwa uri uwanjye? Ako se ntabwo bamubwiye? Nawe ntiturasinya divorce. Keza, Uyu nguyu ntabwo bamubwiye ngo Niki, umugabo wawe. witonde. Ahubwo Iyi witonde. iyi ni indaya yawe. Emi, wowe ni indaya. Mwaje kunyiba imitungo mbese, nibyo mushaka, murashaka no kunyiba. Nimundekere. Niyo mpamvu muri gufatana nk'aho wagira ni Mundekere sipagura. umugore Keza. Ngo ni iki cyawe? Ngo ni iki cyawe? Umugore wanjye. None ni Niba uyu ari umugore wawe, uyu ni iki cyawe? Noneho ninjye nshoreke. Iyi ni indaya yawe, uyu ni umugore Indaya yawe. mwabyaranye y'ikinyendaro, umwana utari uwisezerano n'ikinyendaro washyano. Gabanya ayo magambo, please. Udatuma nkubahuke mire nkanagutuka ibirenze ishyano. Ngwino, ngwino, garuka. Ni bite byawe? Uretse gatoya ko udashaka kugenda. Ega numvaga naguma muri Kigali, nkumva nahagura inzu, kubera ko n'ubundi nari navuye mu cyaro, nta muhungu wanjye yari yanzanye, numvaga naguma muri Kigali ubuzima bugakomeza. None se mama, uri muzima neza? Ndi muzima. Uri muzima? Ndi muzima. Uriya musaza uramuzi? Ntabwo muzi. Niba ari umuntu utinyitse, ndeba neza, ndeba. Ndi Ndeba, ndeba. kukureba. Niba ari umuntu utinyitse, ni uriya musaza. Cyane kuzana uriya bwana mbone gusohoka neza y'ishyaka. Turamusohora. Ako se- Nawe nturenge hano ngo uramukurikira, uri umugabo wanjye w'isezerano. Musohora. Ntiturajya muri divorce, musohora. Wabaye iki? Wirengagije amasezerano Njye nawe twagiranye ejo bundi. ntiturajya muri divorce mire, uracyari umugabo wanjye. Nta soni imbere y'inshoreke Hanyuma ugatinya ibi ubwami byose bwawe? uri kubiterwa n'iki? Nta soni, mbaho inzu, mbaho ubuzima, mbaho iki. Uriya ni umugore wanjye, Nemeye no dufitanye kuba umwana. umugabo wanjye, ikosa ridakorwa n'abandi, nta wundi, niyo yaba ari umuvandimwe muri iyi mpanga, ntabwo wamuha umugabo wawe. Njye nemere gutanga umugabo wanjye hejuru y'ibintu by'uburofa byanyu Kuki uhindukanye ikirere? Ibintu Ahubwo byose ntabwo twabivuganye. ahubwo Ibintu byose ntitwabivuganye. Emi, harya ngo ukubita abagore, ndaje nkwereke ko hari n'umugore ukubita umugabo. Nabikwereka, nkakwereka ko umugore akubita umugabo kikamurenga. Nta soni wowe? Wowe ubwawe. Wowe uraza Wowe ukandyarya mu maso wivugiye yawe. Kuri ariwe mugore wanjye. Umutima wawe uzi ukuri, ntaramuba yari bumubi iyo mutaba muri inyamaswa zigenda zambaye Mumaze umubiri. gusinya divorce. Inde wayisinye? Nibeshye Mumaze kuyisinya. Nibeshye mbona unayikoze. Icyiza ni uko wayisinye, njye nkaba ntarayisinye, ngira ngo urabibona neza. Ubu ngubu rero iracyateshejwe agaciro. Umugore reka, nta n'isoni ye, burasaze ngo umugore. Noneho njye ndi ivaze, okay. Rirumva, riravuga, rirahumurirwa. Rero witonde. Noneho yangiraho ingaruka. Yangiraho ingaruka. Witonde. Ikindi, ibuka ko ufite hano ho kurera. Nawe uri kubyumva nyine, ufite abana kugira ute? Bakorera. Niba udashaka ko nta kibi cyakubaho cyagenga ku bana bawe, genda. Buretse ndacyakubwira, wabonye amafaranga menshi. Ntayabonye. Akazi twagwaye wagakoze. Ntagakoze Nta neza. kindi, ibintu byo kuba tuvuga ngo wagura inzu i Kigali, waba i Kigali wahakunze, bise mu bwonko bwawe, sibyo se? Uri kumva neza? Ndi kubyumva. Nabyumvise. Uri kubyumva? Witonde, witonde, igendere, wikorere ibyawe. Nta yindi miso tugushakaho, ibyo twagushakagaho wabisoje. Sawa. Ibyo twifuje, finish. Ariko ntabwo bakubwiye gusohoka, utashaka niyasohoka, ntabwo bakubwiye gusohoka. Chéri se, chéri wawe? N'umugore wawe byamaze byabirareba, ndakubwiye ngo ntaho. Ntabwo nabyemera. Sohoka, gira vuba, vuba. Ntabwo nabyemera. Akoze gutyo ubu ntabwo yari umugore wawe. Ndakubwiye ngo sohoka, nongera no kwegerana nawe urambona. Kiri gutuma ushaka gukora ibyo ngibyo? Ariko se? Ni igiki rwose? Nsobanurira. Mama, ntabwo ko ibintu bimeze bite? Ibintu birakaze bwo wabimbwiye. Naguye finish, ariko ntiwumva. Kuki ushaka kwigira amaneko? Aya, ntabwo nshaka kwigira amaneko, nuko nshaka ibyo bintu ndi kubona biteye ubwoba. Uri umubyeyi mukuru, sinshaka kukubahuka, ariko mbarugire gutya ugende. Ntabwo bikureba, ikikureba cyarangiye, yego. Sawa. Ikindi ndagira ngo nkubwire, igendere mu cyaro wubake ubuzima, no kugaruka muri Kigali ubyibagirwe. Ubwo ndanze nsubiye mu cyaro. Subirayo vuba vuba, wiruke icyuma n'amaguru go asoni. Ikintu ushobora, musaza wowe uramuzi. Komeza, komeza, genda, genda, genda. Nagenda, nanjye ndagenda. Ngaho isaze. Nagenda, nanjye Ngaho vuga. ndagenda. Ngaho vuga uburyo uri bugende. Jean Paul, funga Vuga aho uburyo ngaho. uri bugende hano muri Zambia, wenda si mu Rwanda. Funga Muri aho ngaho. Zambia cyangwa ikindi gihugu wahinze. Funga aho ngaho. Ubaye iki? Ntabwo ari njyewe. Wowe umukozi iki? Ntabwo ari Jean Paul, Jean Paul, funga aho ngaho, nta muntu wemerewe. Inzu ni iyawe. Nta muntu wemerewe iki? Iyi nzu ni iyawe. Umenye Ndetse ko mbabwire. aha ni iwanjye, umenye ko n'inzu nari ngiye kukwandikaho ntarayikwandiikaho, iracyari iyanjye. Niba Iracyari iyanjye. utarunabizi. Worohe rero. Ikindi ngomba no kukumenyesha, uramureka agende cyangwa wowe ujye Mageragere. Ibintu n'ibi birahitamo kimwe. Urabizi ko nyiri umugore wawe w'isezerano, ikosa ryose wakora warihanirwa, no kuryamana n'umugore utari uwawe urabizi ko babifungira. Noneho mbwira uburyo ki ugiye Ngaho kumukurikira rero. Ngaho genda. Ngaho genda. Fungura gate agende. Fungura gate agende. Mukingurire, igendere, igendere, humura. Mugende. Noneho uwo mwana nzareba ikimurera, nta mafaranga agira. Hoshi, mugende. Mugende. Bayi, nta soni. Reka rwanahagaze, wanamufashe. Ca ahangaha nawe, genda, genda ibyo, genda cyangwa wicane n'uwo mwana wawe. Reka gereza sha wa mugabo we. Cyane ngo cyirize. Genda ubarizwe izo ngaho. Do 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 do. Mvira imbere y'umuryango. Mwaretse ubugome, mwaretse ubugome. Ubugome sinabwo wahemukiye. Emi, utansomboraza nkahita mpamagara RIB ahangaha, nkahita mvuga ko waciye inyuma ukagera n'aho ubyara. Waciye inyuma ugera n'aho ubyara, noneho urebe amategeko. Mwaretse baraguha. ubugome, mwaretse Imyaka ubugome. 25, bro. Basi mwagira impuhwe uriya mwana mutoya, mwagira impuhwe uriya ruhinja basi. Urajya he? Nukuri imbere y'urugo rwanjye. Genda. Wandaya we. Indaya gusa itagira n'ubwenge. Wagira ubwenge ubundi bazagenda. Kuva twamenyana ufata umwanzuro muzima kabisa. Keza, ndabanga, ndabanga. Bakwi umva. Ziriya ngaruka ndi kuguhamagara. Baby, jya kwa James, jya kwa James, jya kwa James, jya kwa James, ndagusangayo. Aho ngaho ntongeye gusakuza, noneho ndeke usohoka muri iki gipangu. Umva, ndabanga, ndabanga, ntabwo nzigera mbakunda kwanjye. Iki ni igikomere cy'amaraso. Ndababaye, ndababaye cyane. Gusa nizeye ko nambura idahita. Uzi ko mbona aho ngaho. Ibi byose ndi gucamo bizaba urwibutso. Akira, akira, windushya. Uretse ndeba nka televiziyo. Mbaza ibyo ushaka kumbaza, ureke kundeba gutyo Emi. Uratwite? Si bose uri kubibona, ndatwite nyine. Gute se? Wite gute? Yego neza, singira umugabo se kuba mfite umugabo? Uba muri Onapo? Ntabwo mba muri Onapo, ariko ni uko uri kuvuga biriya by'ibinini se, biriya ntabwo ari Onapo nyine nabisamiye. Biriya ni ibinini bisanzwe, iyo wibagiwe kubinywa bikirenza iminsi, gusama ni ibintu byumvikana. Kandi ikindi ni si twaryamanaga nyine, si ndi umugore wawe? Ndatwite rero inda, kandi yawe witekereza ibintu byinshi, wijya Nyagatare, wijya hehe, ndatwite inda yawe. Ko mbona utishimye? Nari nzi ko bari bwo wari ugiye gutuza, ahubwo ukamererwa neza kubera ko. Noneho ugiye kubona umwana wawe uguturutseho, uturutse ku mugore wawe w'isezerano, umwana utari icyaha. Hapana biriya byawe nani n'iriya nyagasozi ntazi izina nahita. Okay, it's okay, nta n'ibirenze kuba utwite. Ariko njye ntabwo ari uko nabyexpectingaga wakabaye wishimye, kuko ndabizi ko wari ubizi ko ubu washakaga ko tubyarana umwana wanjye, ntabwo wabyanga kandi Nishima ariko umugore wawe. Nishima nese uyobewe mood ndimo? Aho utambwira iby'iriya buramukuru ngo nanita. Okay, it's Shaka okay, ibindi it's umbwira. okay, njyewe nta Nizere ko atari byo byagutesheje umutwe, kuko ibyo byo rwose mi nubwo mo nakwiba ibyo twabipfa pe, ntabwo ibyo bintu byakunda rwose. Hanyuma se Aho gutekereza umugore wawe w'isezerano muri icyo ubu nibwo umenye ko utwite, cyangwa washaka kugira ngo mbimenye gusa? Ntubizi ko nasohotse hano nkagenda niruka hanze? Nari maze iminsi mvomita nyine, ntazi impamvu iri kubitera. Rero mu kanya natekereza ubundi ku kindi kuvomita, kandi nari nzi ko nyine ntasama. Ndavuga ati ariko reka mfe kutesitinga ndebe. So rero niyo result nabonye, kandi urabizi ko nta wundi mugabo njya ndyamana nawe. Ubusazi bwose nakora byo guca inyuma urugo rwanjye, urabizi ko bitabaho. Okay, it's okay, nta birenze. Kandi njyewe ntabwo navuga ko nakwihakana umwana, kandi twarabonanaga buri munsi. Oya, wivuga ngo ese kutihakana wanitara, kuki uri kubivuga nkaho wagira ngo umwana wanjye ntabwo wamwihakana? Nyine ni nkaho ndi kumugushyiraho. Ni amaraso yawe wowe Emile, ari mu isezerano, atari icyaha. Ntabwo Akiriya nigeze wakoze. mbihakana, ntabwo None kuri kuvuga ngo nabihakanye. ngo ntabwo wakanga umwana nkaho wagira ngo Ahubwo ni uw'ahandi nzanye mu umva rugo. icyo nshaka ko tuganira, sibyo? Ntabwo mpakanye ko utari umugore wanjye, sibyo? Ariko umva noneho icyo nshaka ko tuganira aka kanya, sibyo? Wowe ubwawe uribuka umunsi upfukama uri gusaba Anita imbabazi? Urabyibuka? Yongeye kuvuga iryo zina, ushaka kuvuga Buretse Ndi tuganire. gusaba ihabara Uri ryawe gusaba Anita. Ntabwo nasabaga imbabazi habara. Ariko ni gute We nanyibutsa ko napfukamye. Ni gute utinyuka ukamwirukana? Ariko Ahubwo nimenya n'aho ari nzagenda naho mpamwirukana. Ibi rero nibyo Kugira ngo wumve ko ibintu mwankoreye ntazigera nanarabyibagirwa. Ariko ni ibiki twagukoreye? Nawe ntugire ngo uri hano kubera ko nishimye, kubera ko ngukunze, nuko Ni nasanze ibiki ntwite. Iyo nza kuba ntatwite sha, wari bugende ugasanga iryo Ko habara kugeza ryawe. ubu ngubu Ubundi ntaramenya. nkakugezayo, nawe ukajya kuba amageragere, bakagufatira ikibanza tu. Okay, ndashaka noneho umbwira ikintu twagukoreye. Kugeza ubu ngubu ntabwo ndamenya icyo nagukoreye, nani tubwe ntaramenya icyo Ariko nakubwiye yagukoreye. ngo mu rugo rwanjye ugabanye iryo zina Nita. Uru ni urugo rwanjye njyewe Niki, apana Nita. Hano ni kwa Niki, apana kwa Nita. Nujya ushaka kuvuga Nita, jya usohoka ujya hanze y'igipangu, uhagarare hanze y'igipangu umbwire ibya Nita. Okay, urashaka ko tuvugana ibya Nita, tugende Cyane. hanze y'igipangu, kuko sinshaka kubivugira mu nzu yanjye, mujyantera umwaku. Mu nzu yawe? Uwo mwanteye urahagije, nako wowe nturimo, uri umugabo wanjye, ariko iryo habara ryawe, umwaku ryanteye urahagije. Rero sinshaka. Ndashaka kumenya niki twagukoreye, niki yagukoreye ku buryo wirukana umuntu ufite uruhinja, ukamwirukana nabi kuriya? Kuntera impuhwe nkaho nagiye kubyara uwanjye. Ubu nta n'impuhwe mfite ruriya ruhinja rwe, ko ngiye kubyara urwanjye. Ugiye kubyara ubu rero, nibwo ugiye kumenya agaciro k'umubyeyi. Ahubwo nibwo Ubu ugiye kuba nibwo umubyeyi. ugiye kumenya ni kari umubyeyi, kuko wari unzi ndi umugore. Gusa reka njye nkubwize ukuri, nutagabanya uwo mutima mubi umeze nk'uwa shetani. Ahubwo nimutagabanya. Ndagira ngo Ariko nkubwire kuki mwigira beza? Ah, Ariko bireka nkubaze, ubundi kuki wigira mwiza? Nigira Wowe mwiza. n'iriya habara yawe, kuki mwigira beza nyine? Kabimenye ko naje nkamupfukamira, nkapfukamira scam gusa. Niki cyabaye? Menya ko naje Ntarasobanukirwa. naje kuki wowe Habaye iki? Kuki ujya ku ruhande utaramenya ibintu? Ubundi wowe uri umugabo wanjye cyangwa uri inshoreke yanjye? Ahubwo Kuki utambwira icyabaye? Genda ujye kureba Nika. Winsakuriza utanayikuramo Reka njye itarakura. Jya nkubwize kureba ukuri. Anita. Reka nkubwize ukuri. Ndakubwiye ngo nakuri kwa bajya kureba Anita. Ndavuze ngo sohoka ujye kureba. Anita nawe ni umugore wanjye, ubyumve Anita nawe ni neza. umugore wanjye. Ngaho Nawe ni genda umugore umurongo wanjye, wanjye. sibyo? Ni umugore wanjye. Okay, ndakubwiye ngo ntiwongeye kumbwira byinshi, kandi ndanagiye, kuko akirasigarana izo nda zawe. Ugende uyongere kuyanita, kandi umubwire ambwire congratulation, ndatwite. Iki ni igikomere cy'amaraso, ndababaye, ndababaye cyane, gusa nizeye ko nta mvura idahita. Jean Paul. Byose. Ngiye nkubwira ngo wicare. Guhamagara nigeze avuga ijambo ukicara. Sabaye ikiragi. Ndavuga ukazunguza umutwe? Wapi? Okay. Tutarajya kure rero. Wabonye ko hano ibintu byahindutse, right? Niyo mpamvu ndi kwibaza ibyabaye byanshatse. Ibyo rero nibyo nshaka ko duhindura. Uri kunyumva? Nkunda kumva. Umva rero Jean Paul, n'undi munsi sinkavuge ngo winyoze n'ikindi gihe utagira ngo byari bincitse, uzi ko nasanzwe mbikora. Noneho icyo nicyo nshaka gucaho, gushyanuka. Ndaba ntaravuga ugashyanuka ukavuga, njye nawe turi the same level. Umva rero ikiri hano, ibintu byahindutse. Sinzi ibyo bakwitwaga ngo niba ari mubyara ngo wa Emile, sinzi ngo ibyo byahindutse. Hano nimba ntarangiza kuvuga ntibeshye ngo wongere gupfa uwo munwa wawe nawe ujombamo ikintu. Hano ubu guhera kuri ino saha, kuri uno munota, kuri ino tariki, uri umukozi wo mu rugo ushinzwe imirimo hano. Uri igipfamatwi, uri igipfamatwi ku buryo nsubirije abantu. Icyo nkubwiye hano, bya bintu wigiraga ngo uri mubyara Emile bishire. Niki? Urambwiye ngo ndi umukozi wo mu rugo? Oya, uri mu muhanda. Cyagira inzira. Okay, icyiza ni uko uzi n'ahantu ugomba guhagarara, sibyo? Nyine. Akuse, ibi ni ibiki? Ndavuga ukavuga. Ndavuga ukavuga, we njye nawe duharira amagambo. Wabonye ko mu kanya gato ikintu cyose gishobora guhinduka. Ntubonye ibyo bakoze? Ntubonye ibyabaye? Okay. Niba wabibonye rero, ndagira ngo ushyire ubwenge ku gihe. Guhera ubu wiga ko wa mushyanuko wawe ushyanuka wishyire hasi. Bimwe wajyaga umbwira nka kwihorera ngo sinzi ngo hano ngo baraducumbikiye bla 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 bla, ngo uko turi kuri level imwe njye nawe. Njye nawe ntabwo turi kuri, nta nubwo twaba kuri level imwe. Uri hano nkaba nka hano. Kumva? Guhera ubu rero umva mana njye ugerageze ugende udatsikamira ubutaka, kuko igihe uzaba utsikamira nkakubona. Uriya muryango urabona? Hindukira urebe. Wabonye? Wa muryango ushobora kuwusohokamo ku buryo utazongera kuwinjiramo. Rero ugende gake gake. Kumva? Ni iki? Uri supervisor wanjye? Oya, ndi nyokobuja. Kwanza no guhera ubu sinzongera kumva uvuvuta keza keza. Njye nawe ntabwo turi hagarara ibyo uhagarara na soni. Se wabaye iki? Witonde, unyitondere, unyitondere, bitari ibyo ntabwo nzi, ariko uramenye. Nawe urahindutse. Ndababaye cyane, gusa nizeye ko nambura idahita. Ibi byose ndi gucamo Izaba urwibutso. Iki ni igikomere cy'amaraso. Ndababaye, ndababaye cyane. Gusa nizeye ko nambura idahita. Ibi byose ndi gucamo bizaba urwibutso. Kubera ikindi hano? Ambulance niyo yakuzanye. Ambulance? Yeah. Mbese byagenze bite? Ambulance yakuzanye wikubise hasi. Twakoze uko dushoboye kose ariko turagupima nta ndwara twigeze tubona n'iyi n'imwe. Iki ni igikomere cy'amaraso. Ndababaye, ndababaye cyane. Gusa nizeye ko nambura idahita. Ibi byose ndi gucamo bizaba urwibutso.